Isasta n'umunota umwe ku ruhande rw'u Rwanda ku mupaka wa Gatuna ubwo ni isasaba n'umunota umwe ku ruhande rw'umupaka wa Katuna ku ruhande rw'u Bugande kuko mubibona nuko bimeze isasta n'umunota umwe hano ku mupaka nuko bimeze nta rujya n'uruza twari twabona gusa ikigaragara uretse itangazamakuru gusa n'abashinzwe umutekano tubona hano ku ruhande rw'u Rwanda nta kindi kimenyetso twari twabona kigaragaza ko hano hari igikorwa kidasanzwe cyambere mu mateka ku mubano w'u Rwanda na Uganda kigiye kuba kuva mu mwaka wa 2017 ari cyo gufungura umupaka wa Gatuna ariho Katuna ku ruhande rw'u Bugande. Se wasoko tubula amanyambo necho ko amanya ganga nze waso afra ndi driver nsomba bya kago ngambitwala Congo ndabwe nkoma ku de Kampala ati mbadde mva Congo kama nyola ne batugamba ano baguddewo ndi wadembo kuitya ne Katuna bulijo badoita ka kitumba What time can you get a little bit of a kuba bulijo nsalirwa nyonga n'entuka mu town ya Kigali yao n'entunule kuwe je Katuna wano nga ndaba kumpi nnyo kusinzira jengendo genda Kayonza mpaka ka Kitumba nga ndaba eri wala nnyo neka ati ndi musanyufu nnyo batutadde oweta bwesi wayi n'otuuka wano ng'obudde bukyali. Yes sir. Kino kitegeeza ki ku mbeera wakati wa Uganda ne Rwanda Abanyarwanda n'Abanyarwanda era kiraga kwagalana bya mukwano byonna kubafenda tuli ekintu kimu abanyarwanda n'abaganda tuli ekintu kimu ata abakulembeze bafuluwe abakulembeze bafuluwe tebalina buzibu tebalina buzibu era bonna bakwatagana bulungi. Yeso service wano gira byokya wabuliwo enkyuka kyuka gy'osanze ndakuba mbadde mazi myaka nga esatu nga siyitawo naye ekiriwo okagamba ne kumbuza bubuuza mpita side wa siritegeera bulungi bbanga ly'omazi naye amulembe nnyo wanyirira olinganga ali e Bulaaya tewali tabu wonna sebo Katika Uganda ngenda kukolisa mu passport yange side ya Uganda mpandikise ne gundi ku polisi papole bivyo chindaga ati mveno bwe banta ngende. Yes sir. Bona tuke Kampala chichi chonjo gamba banno bona sana. Eh awo nyiri ku boda kasasa la obude obucha ngenda tani kakuba masimu. Bakubira nti banange chiri walicho. Waluji nyoto wali tabu toti ya kuhita o jato iteka Kitumba jango iteka tunato wali tabu. Yeso kali muna
nitwa mu Rwanda Shaka Jean Marie Vianne. Mvukira mu karere ka Kamonyi. Nimaze nagiye muri 2015 icyo gutaha kigeze nyine abantu bikunda mba mpamyeyo. Ariko ejo bundi abantu bo mu rugo baje kumbwira ko bafunguye, ndavuga ati uwo munsi nzahita ntara, niba bikunda ndebe ko nabyakunda. Aho ku mupaka nano ndahageze rwose nta kibazo mpagiriye. Ahantu ubona ko harimo nk'akabazo ukiri Kampala nko muri gare, hari gare zitari gukora neza, bakwaka nk'amashiringi y'itike wakwishyura, wakwishyura nk'amashiringi atavunje bakanga kugarurira, ariko hano ku mupaka ho ndahageze nta kibazo mpagiriye. Hanyuma abantu bari bibaza se kwambuka bari barakoresha irangamuntu, barakoresha pasiporo, wambukiwe guke? Nari narakoresheje irangamuntu. Nari abantu bambukiwe na mugabo? Nari nambukiyeho rwose nta kibazo. Hari n'imodoka ku mupaka ariko ntabwo haraboneka imodoka zisanzwe zambuka ziva mu Rwanda zijya muri Uganda cyangwa se ziva muri Kigali zijya mu bihugu byombi, imodoka zagiye gufata akazi, uragenda anje ubu nibyo ndi kwibaza, ariko buriya wenda biri butungane ndategereza. Watubwiye ko kutaza ngo byajyafite nuko imipaka ifunze yatewe n'iki? Yatewe nuko imipaka yari ifunze. Ubwo bivuga ngo wigeze ugerageza biranga? Nari nageze igihe cyo kuba nagaruka, kuko nari mfite igihe nandikishije, igihe kigeze birangira nyine bihuye nuko imipaka ifunze. Ndavuga ati reka ntegereze, nkajya ntegereza mvuga ati wenda mu kwezi gutaha bazafungura gutyo gutyo, igihe nyine kirageze ndavuga ati reka ntahe njye gusohora umuryango, niba ngombwa nzasubira muri business nakoraga. Wumvise ryari ko imipaka izafungurwa byakiriye gute? Nabyakiriye neza rwose, kuko abantu benshi batuziranye barishimye, bamwe bakanampamagara ati tugiye kujya tujya mu gihugu gusohora imiryango nk'uko byari bisanzwe na mbere. Wenda hari abo turi guhurira hano, ntabwo nzi ngo bari kujya Uganda, ntabwo ndabimenya, gusa nyine kuba nabashe kuba naza mu gihugu ikigaragara cyo kuba Uganda anyemereye ko ntaha, biragaragara ko n'ubutaha ninsubirayo bashobora kunyemerera ko nsubirayo.